imyaka mfite nyemera gukora buri kimwe cyose urabyemera ngemera gute nutademera ujya kwa nyoko tumuka kandi no mpamvu wananiye ndagusipirimye ye niba umuntu yandebye nkamuhabyere nkayifungura neza nkayisuka mu kirahure neza nkamuzana komande nk'uko imeze wanene n'iki muri Grassland akatavuga ati baby tubikurikirane kwa systeme n'iki abantu bakunesha nabaguhaye itabi shumi nkeneye kurera umwana byaye tansiyo nkeneye kurera uwo nabyaye abantu bakunesha nkeneye kurera uwo nabyaye ubwira imiratemba muri iki gihe ushaka ko niya urasa tumuka n'undi nta kintu umenye njya kujyana ya uruzi ya urewe shumi njyewe mwana ndamwifasha nta kintu nguye amariye saba mbaza iki bundi yunguye kintu umariye kanya kiyo nta ibiro 3 by'ibirayi ntago mbanguhaye nta kintu umariye nonsubiza igihumbi cyane nari ngoye mitsingi nguriye zirya kunyishyuza mitsingi byo yinsubiza nyine mitsingi zona yakuye ndagwituriti bihu nago nje nsambana naguze hano heza kwiyahuriza kwa makuze no heza naguze hano heza no mpamvu ujya mu jyagoro none reka manze makubwira hano kwiyahurira heza uri mubi reka manze makubwira umuntu wese ujya mu jyagoro none ndamwanga naguze hano heza kwiyahurira buryo nsaje he Nyabugogo yatembye itemba ryaye kuwa gatatu kwa kane mu gihe cy'imvura muri Kigali Yesu we ibigurumana na makuru wowe ufite munamba unyohereje Nyabugogo Oronja kwiyahurira. I love you be. Tuzaturi Kigali no heza rega. Koko se. Kigali aranya Bugogo ni kwasa n'umunyenga. Ngo nuko nyine. Alright, mwabyumvise. Uranyumvira mwabana. Naraze inzoga n'inkwera. Uranyumvira kuri umusadi kinenge no. Genda kubwiye ngo bibaye na ngombwa wowe n'umwana wawe nabatwikana bikarangira. Toka ndagusipirimye. Oya se. Peswire. Oye shukuri. Toka pumbafu. No se mfite iki? Aha ngaho urabona harimo iki? Bamuhe. Aha urabona hari. Bakongera izindi winywera. None nta myaka 100 ufite man. Ufite dollar baby. Shu akina money be. Bikurikirane silver n'iki n'iki. Shot. Bakwera winywera sha. Ayimara ko mama. Nta myaka 100 ufite. Asebe kutaziba ketaje urite ya Placidera mu mugi. Nka ubundi bunyeta urya ibiki. Mumwemo bose se wamuhaye. Shumi. Manzi mbwire mako. Kutaziba ketaje urite ya Placide. Wajungura byeri nginywera. Wewe kigaragaza umunyamwuga OG ni iki ngiki. Akubundi kanyoka kankwereke. Agiye kundikira ku icupa rimwe nguriye. Ugira zagara. Icupa rimwe guziye kurirukiraho. Kumugora naye nkuguriye zingahe? Wose waguze zingahe se? Waguze zingahe? Kwanza mu gihumbi cyanjye warawusigaye. Ye baba we narakubyarenda guhekeye di. Tuzikira umupira haje. Oya si. Toka. Iki. Uratangiye akakanya. Yo tumaje kubyimba twirengagiza aho twavuye inshuti yanjye. Guhera ejo. Guhera ejo ntakonya kukubona mu rugo. Nanjye sinye kumbaza iki ngo hindukira baby ngo hindukira ngo be ngo hindukira. Girago tubibara. Yewe ndakubwira ngo. Ibyo nako jembi bara. Okay. Bari cupa man. Twinywere bia twinywere birange chiyaze shabe. Niwe mugabo narabuze ubundi abandi barabeshya. Ako nge ndarenze. Warambonye se? Urangira mu bigori cyangwa mu bishyimbo? Ntago turajya mu agoronome. Tujye muri RDB noneho ye baba we ngo ngwiki uyu munsi turikozwe iki ni iki nyine aya mu agoronome ni foman. Rero nkubwiza kuri yakiri kare nkwiyame. Uranyumva neza? Tugeze masaha 11 y'umugoroba. Udahenga byije ngo baby ngo hindukira ngo be ngo reba attention ndakwiyamye. Akobora sureba. Ndakwemera pe. Ndebiki unyemera sinyemera mwibiki. Hari inkoko yawe nzi. Ugira kadefo. Hari inkoko yawe nzi. Ushaka inkoko se? Nibirenze inkoko. Gira mucema guhereza inkoko wirira. Alright. Mwabyumvise nyine ni ikiganiro kibungwa kukiyobora turi kuri Grassland. Grassland pop from Oreste. Wow. Niki. Konde boy from Oreste. Konde boy Oreste. Konde boy Oreste. Afatile fati Cobra Cash. No, anaitwa Oreste kutoka Kinigi. Yeah.
Eventuelle Yaounde. Unajua lugha ya Kiswahili? Najua nazungumza kidogo. Okay. Tuzungumuze lugha ya Kiswahili, hakuna shida. Habari gani? Nzuri sana. Unaitwa? Naitwa Jamila kutoka Grassland Pub from Yaounde. Alright, abantu batazi Grassland iherereye mu karere ka Musanze, ni naho twicaye none ahangaha turi kuvugana mu karere ka Musanze. Ari ahantu bita ngo Cyabagarura. Sinza ahantu telefone nyisize kugira ngo mbe nabereka. Ibintu byose ni munange. Bajya banywa ushaka kuryaze bamuwe uri kugwa mitsingi makagwe ebyiri. Nta birenze amafaranga turayafite. Barya banywa. Kugira ngo dore promotion ngiye. Twinkoresha. Bibera muri Grassland. Grassland Pub. Ai. Umutuku ku mutuku. Hora. Ego sha. Je. Iki kiganiro nagishobora. Sindakora introduction. Mbibutse ko Grassland rere Musanze uzamuka Cyabagarura werekeza mu Kinigi hafa ngaho ku kagari ka Cyabagarura neza. Na kagari batanga service nziza n'ubundi wabasanga, ariko bafite nimero ushaka kuhamagara ukeneye komande kwa ngusange byahiye ni 0788366311. Urakirwa n'abakobwa beza. Ntuyimukubwa ngo nakire ntakora. Gengo Jamila from Mama Ayani niki. Fati Cobra Kai. Inzoka iteye ubwoba. Ya, wabonye sha. Ngo ni inzoka. Iteye ubwoba. Ngiye kwasaba kantu rero amacupa tuyarambike. Dusomeho rimwe tuyarambike twiganirire. Oya nje ndasoma kabiri gusa. Nakara. Byo biba hose. Bundi shumire kangu. Kubonikanya kutereka tubivuga twatere. Nyumve shumi. Uzakundi biri mu bizima bwawe. Uri kumuyuze nje ndi kumuyasida. Toka pumbafu. Fatiri. Ndagusipirimye. Guhereje ndabibwira nyoko. Yoya kukona mu karaso k'inzu yanjye. Nanjye guhera uyu munsi. Sinzongera kukubona muri Grassland hariya. Toka kwa nyoko. Mubizi byaraye bibaye. Byagenze bite? Kira kigabo cyawe. Ndonjya batamiye umwana ku myaka yabo, hari ibirenze ibyo ngibyo. Toka pumbafu ku myaka yabo. Okay. Gutamira biri ngombwa shumi. Twiganire. Kuhishiyo. Rero batamiye umwana ku myaka yabo. Gutese. Buryo uzatamire ku myaka yawe shumi. Ntube ndimbate. So imyaka mfite nyemera gukora buri kimwe cyose. Urabyemera? Ngemera gute? Nutademera ujya kwa nyoko. Tumuka. Kandi no mpamvu wananiye. Ndagusipirimye. Ye? Niba umuntu yandebye nkamuhabyere nkayifungura neza, nkayisuka mu kirahure neza, nkamuzana komande nko kimeze wanenene n'iki muri Grassland, akatavuga ati baby tubikurikirane kwa system n'iki n'iki. Abantu bakunesha nabaguhaye itabi. Shumi, nyeneye kurera umwana byaye tansiyo. Nyeneye kurera uwo nabyaye. Abantu bakunesha nabaguhaye. Nyeneye kurera uwo nabyaye. Ukomezanye nawe. Iki se? Je sinabyaranye nawe. Ese wabyaranye n'inzoka. Hari birenze birimo. Wabyaranye n'inzoka. Ndakubwiye ngo sinabyaranye nawe. None byana n'indi bwakaze mu manda kubyarana nayo. Imbwa ibyara ngutya mu gihuru ibyara ijugunya. Nje ndimbwa none. Nose bishatse kumya ko nyine wabyaranye n'inzoka. Oya nago ndimbwa. Mbwiza kuri. Hava nje nago ndimbwa mu kapo. Ngo ngwiki? Nje ndimbwa. None nimba utarimbwa. Umugabo yabimbwa ariko imbwa ntiyaba umugabo. Nose ko twabyanye ukajugunya umwana wamujugunya kumujugunyira ndi. Umva se nkubwira. Karakana. Yashi seyeri. Nje nago nkundu. Ndi farije. Ibyo si binandeba. Ni inshingano zawe shumi. Ngo ngwiki? Tugire gutya. Ni inshingano zawe nago binda ibyo ngibyo. Ago gurabyere. Uzi kujya kuzatuma niyawe. Ushaka kunywa inzoga? Jya kwa makuza. Wabuze iki? Jya kwa makuza n'umukeneye kwiyahura. Nje kwa makuza. Jya kwa makuza. Okay. Kwa makuza bahakorera iki? Ukine stress zikurambiye ujya hejuru kwa makuza ukareba hasi ukatumbagira. Alright, byangwe cyane gukora introduction iki kiganiro kwa abantu mfite bari so hot. Baye utangira batwibwira. Witwa? Kambe ku musore. Vumvura sha. Je nago ndi kuvumvura man. Vumvura. Ura satani yane ngo mbane nawe. Shaburiya weho. Nagira ati ugira ubugoryi burenze man. Ndagukunda man. Ariko vumvura.
Sikugiye kuzatuma niyahura karife. Nakubwiye ngo ujya kwa Makuza cyangwa ujya muri Nyabugogo irimo iratemba muri iki gihe. Ushaka ko niyahura se? Tumuka ndi nta kintu umenye. Njya kujya niyahura uziyahure we. Shumi. Njyewe mwana ndamwifasha. Nta kintu nguye amariye. Saba mbaza iki bundi yunguye. Ikintu mumariye? Kanye kiyo ntana ibiro bitatu by'ibirayi ntago mbanguhaye. Nta kintu umariye. Nonsubiza igihumbi cyane nari ngoye. Mitsingi nguriye ziri ya kunyishyuza mitsingi byo. Yinsubiza nyine. Mitsingi. Uzona yakuye se? Ndagwituriti bihu. Ntago nje nsambana. Ngaho munyumvire. Reka twigendere. Unyumvire. Wabyegetse wangu urambaza igihumbi. Uri urambaza igihumbi. Ansubiza urambaza igihumbi. Urambaza igihumbi wowe. Urambaza igihumbi. Manzi mbwire urimo urambaza igihumbi. Ibi bintu bibaho. Watafaka urimo urambaza igihumbi wowe. Wabuze iki? Nabuze iki? Manza mbibazo biri mu rugo sheri, sibyo? Ako benda nagukundira urundi ruhande. Nukuri pe. Uvugisha ukuri? Nukuri ndagukunda. Uvugisha ukuri? Ijana kwijana. Ako mana ise imfura yanjye koko ompucuri. Nukuri ndagukunda. Manza unyumve. Reba hano unyumve nyine. Sebiri iri muri anyumva. Ndiko kumva be. Ako bo. Yo baby. Baby. Umva ibibazo biri mu rugo rero sibyo? Umwana akeneye minerivare kandi Eliya ntago twamuzanaho imikino. Akeneye minerivare y'umwana. Ikindi cya kabiri mu rugo nta biryo bihari. Oya si. Nukuri ko Imana dufite ibishyimbo byonyine. Ibishyimbo gusa nta kindi kintu gihari. Njye akawunga narakarambiwe kandi urabizi ntago nkunda akawunga. Gatatu ndambiye kwambara imyenda nkese wangura nkambara igitenge nk'abandi bagore mama. Ntago kuri igitenge usambana. Ndayiza ukuri umbwiza ukuri mutajya kubindaya mbimenya ngo guri igitenge. Anci nyuma birenze. Sheri ngiye. Ejo nakuvana na Patrick wambwiye ngo iki? Cya kigabo cyo mu gashangira. Ni mubyara wanjye. Ni mubyara wawe? Yego. Ni mubyara wanjye uri ariko yaraje kureba ahantu ntuye. Mukaryamana se? Ari kureba urinda ndaramubwa aribwo. Koko se? Nukuri be nago. Tuvuga nukuri. Sheri nago nakubeshye. Utuje ukajya umushogoro n'abandi. Ayisweya. Nago nakubesha. Ayisweya bisobanuye iki? Ndagusa. Yo. Dad. Ugiye kuzatuma niyahura mani. Sebe. Ajya mukungwa niyo nziza namba. Yabu. Naguze hano heza kwiyahuriza. Kwa Makuza no heza. Naguze hano heza kwiyahuriza. No mpamvu ujya mu Jyagoro none. Reka manze makubwira hano kwiyahurira heza. Uri mubi. Reka manze makubwira. Umuntu wese ujya mu Jyagoro none ndamwanga. Naguze hano heza kwiyahurira buryo. Nzaje he? Nyabugogo yatembye. Itemba ryaye kuwa gatatu kwa kane. Mu gihe cy'imvura muri Kigali. Yesu we ibigurumana na makuru wowe ufite. Munamba. Unyohereje Nyabugogo. Baronje kwiyahurira. I love you be. Tuzaturi Kigali no heza rega. Koko se? Kigali ari Nyabugogo ni kwasa n'umunyenga. Ngo nuko nyine. Alright mwabyumvise. Uranyumvira nk'abantu. Naraze inzoga n'inkwera. Uranyumvira. Mu inzoga n'inkwera byarangiye. Guturi Kigali nta n'igisa nkabyerega. Tuzaguma mu cyaro cya Kinigi. Twagiye kuba Kigali. Mu gitondo uzingo twawe wigendera aho. Nukuri be nago ngubenze. Tuzature mu mujyi wa Kigali niho heza. Kiss me baby. Tuzature Kigali. Nukuri Kigali yaratubera. Asemani murebe n'abantu ibisupu natwe gutura mu cyaro nk'iki ngiki. Umutuku kumutuku. Tugomba kuba Kigali baby. Oya si. Kakubitaho kwa Fenye Safi Madiba. Kambara nka Joboyi. Joboyi. Sebe nago bumva. Alright. Mwabibonye gukora introduction byangoye cyane bakwitane. Banyita Cobra Kai. Cobra Kai. Mustari. Ya. Numuri mviye ndirimbo. Nkunze kwiyumvira Konde Boy. Ishiremo. Nge nago. Ni rafunze cyane ndi mushaka. Ako baby kore. Cyane ndi mushaka. Kore baby bikora ariko. Ni radio ni ufite memory card. Dufite memory card. Turanga ndi mushaka. Urugo rwacu n'urw'abasirimerega. Sibyo shumi. Dufite urugo rw'abastari. Sibyo be. Kuri telefone. Mama mbabarira. Umbabarira. Twagiye. Turi imbere y'ivu. Nge n'uyu. Kugira ngo ndirimba na y'ivu n'uyu nakwiyahura. Ako be ko ngukunda. Urasambana ugakabya. Hari icyo wamburanye. Kugiye kuzanyica nazi ukuntu mpfuye.
be urambabaje man kugenda ukarwara za sida n'imitezi n'ibiki mva man ndakwiyamye ugiye kumbabaza uri kutebera indirimbo turashikugaruke katwaruke kuri uyu Lambo twagiye kuri kamera turi kumwe na Irambona ariko kandi tugane kuri Lipira Restaurant ihereye mu mujyi rwagati Musanze dusange kuri Susa Garden dusange mu bice bitandukanye dufite film Ikiro cy'urukundo mwakunze muri benshi dufite Silent Killer Darkness of Christmas dufite n'indi muzabona mu kwa karindwi izerekanwa mu bigo bitandukanye Romantic Night. Yes, ndi kumwe n'abantu mwababonye tu bari romantic barakundana umwe n'umukunzi wundi uryo barebana wowe barakuzi barakumenyereye n'ubwa kabiri bakwita nitwa Jamila aka Jamixi yo izina ry'umama ni mama Ayani namushona n'iki nyine kwa system ambaye isanziza n'ubwo iri kuvamo mani shumire yicanye Knowless eba masaha ko bwabyari manasha abari kubinkorera so tranze Knowless bivuze ngo ni ukunda naga nkunda man man ndakwemera toka ngenda kwemera man sure ngenda kwemera ndagusipirimye undutishe kira kigabo gisunika ingorofani ngo ngwiki amenya minerivare y'umwana sha ndakubwiye ngo byihorere amenya minerivare y'umwana nangahe 175 arimo school bus 175 y'ibiki school bus no murima manzu nyumve neza mva mubwire buretse ndakubwiye ngo buretse 175 twararayiriye si muri wisdom ninda yamba ndi kugurasa ako shedi na Shadibu azajya byagata gaciro umva Shadibu nayibaza Shadibu n'umunyashiro baratandukanye ako shumi nubwo ari umwana wanje ntago nakwishura ayo mafaranga man kaundebera musinga wambyaye toka nje nari nzi reka ngubwize kuri rero nimbizi kutazayishyura hari abashoramari ba dadi barahari okay babandi usanze usambana ba dadi ngeranze ko ngiye kuguha 3,000 muri se umaziki wabyanga ukarorera wowe ubundi umaziki okay tuguze chambre inzu ntago yishyura ntago nyishyura me you no habeze kane okay gwera uyu munsi ugenda uzinga utwawe wikomereza kwa kane nawe komeza kwa nyoko aho kugira nyisohokemo we wayisohokamo tumbagira akurabizi tumbagira anubwiza ukuri tumbagira ari ikintu utazi kimbwira nyimenye uri kwihiga gahiga nyoko ukuntu wabaye ugiye gupfa mbaye iki wasubiye mu rugo ugatuza ndisiga ivutari ari cyo amburanye ndisiga ivutari kamfata shumi kwitukuza si bijyakumarira utajuta okay no kuvuga ngo wewe sasa ndabikubwiye gwera uyu munsi kuwa kane ndakubwiye ngo hagira ikintu wongera kumbaza shumi n'ubundi nta kintu mariye tumbagira nkuko usanzwe ugenda okay umwana nzamwirerera nkuko nsanzwe murera uranyumva neza uri sure I'm sure uri sure yeah I'm ready for you ngende go uzanyifuza go out ndagiye tumbagira ugenda kakati sebo katuyogedemo umanya uruganda wali musirugwe uruganda tinda rumanya urumanya simanyi katuyogedemo uruganda katona amarinete naherutse ari uyu uyafite yaraguze ngo yayanyatse da yabaye impano y'amajyanye byanye byose agomba kubinsubiza oya ngo yarabiguze ngo nyine na material yitwara n'iki n'amashuka byose yewe aragusura mubaze mugabo w'iki bose arakumbiye ndiri uyu ni umugabo w'iki ariko ubundi bayitwa ngo iki indirimbo ya Knowless katwumve yishire mu matwi twumve ririmbo curanga tunaye iyo bita na bisiyese yo kwanga ngo ni nzabamari curanga ririmba twumve uzaba ku bwa Knowless ntabwo uzaba ku bwanjye sibyo ariko Knowless arakurenza nta no mwahurira shumi Knowless nagarinda ari nge nawe ninde wakubyariye ari nge nawe ninde wakubyariye nubwo wambyariye nabishaka ese ubundi nakizarute utwitaye twitiye mu rugo namani mu kigunda ni muryago none ni he twaryamane kwanza ntabwo nguhenda ibyagorome ni nawe muzakomeza nuhura n'izabukuru ntuzagitsune genda kubwiye ngo bibaye na ngombwa wowe n'umwana wawe nabatwikana bikarangira toka ndagusipirimye
oya si eswire wigisha ukuri toka pumbafu niyo mpamvu nywa itabi man si uba waringuriye se right naganaga n'abantu babiri muri kubabona basanga bamenyeranye ese urwo rumeze gutya rushobora kubaho cyangwa ntirwabaho mutubwize ukuri umugabo n'umugabo babanye batyo njya kuntu tubanye uyu mugabo kuntu mbanye nawe uyu nguyu njyane kigana mu wa gatatu segonari primaire twarigana uyu nguyu urumva life yose tuyiziranyeho twize primaire turasoza cyase turimo turactinga tubifate nk'abifilime umugabo n'umugabo babanye muri ubu buryo rwaba ari urugo ntago ari urugo kubera iki ritari urugo ntago ari urugo zaguhana ntago ari urugo mvamubwiye sorry bireke ntago ari urugo umva ngo ndiki ndavuze ngo umva ntago mvuze ngo urinda ngo ndiki indaya ni isa uvuze ngo ndiki ngenda kubwiye ngo nasivuye kuri indaya man nubwo mfashe gutya ntago wanshobora mu kapu ngo aracyari isugi uri isugi se sugi ni nyoko ngenda kubwiye ngo guhera aka kanya ejo bundi nakuguriye umurima nagwishyuye angahe bwivugiro ntago tubibara shumi ndabibara ntago mbibara njyewe kwanza tugende uje kumereza icya burundu cyanjye nigendere usigarane urwo uri umusazi dore aya ni aya ni sibyo birandeba kiri ku mwana wanjye se kanya kurana umushugurikano gana mubyaranye nibandi katwiganirire bajya bakatwiganirire katuganire yes bro urugo rumbeze gutya rwabaho rwabaho ntubeshye rwabaho mani ntubeshye ye ntabwo rwabaho ntabwo rwabaho turi amakengo twese rega uyu nguyu arahiga nanjye nkahiga oya njye ntabwo mpiga waryamanye n'umutwe mu gitondo atansiyo ngaho wamfashe ntabwo rwabaho kubera ko akina ize nanjye nkakina izanjye oya si hari igihe nimba nanjye mba ndi gukinira umwana wanjye ese nkawe wibukinira reka nkwibariza akantu kamwe ahiga amafaranga ari gushakira umwana wowe uri gushakira wowe uri guhigira iki mba ndi guhigira nyina n'umwana ngewe pombafu tagusepirimye tagukansoringa reka dutange isomo ry'ubuzima umupapa umugore umeze gutya wamufata ute mwabana bitewe n'ukuntu yifashe njye ntabwo twabana kadutanga isomo ry'ubuzima umupapa umeze nk'uyu mwabana bitewe n'ukuntu mukunda ngiye twabana baby I love you oya si ndagukunda n'ukuri urukora ko nta mugabo shangiye nubwo ntamufite basi ariko be n'ukuri ndagukunda uvugisha ukuri wamanika ikiganza guca niba nkunda gita duhuza urahire Brest arahire twirire sho ndagukunda n'ukuri yasi nimere byari se bamusaba imbabazi okay be basi mbabarira nagerageje bishoboka byose bibaho nakoze amakosa adakwiriye naguciye inyuma bitagakwiye guhera uyu munsi ntabwo bizongera kumbaho gusabye imbabazi manitse n'ikiganza nagusaba imbabazi nawe yaguciye inyuma n'ukuri nanjye ngusabye imbabazi amakosa nagukoreye yose nk'umubyeyi byose nabikorera kubw'umwana wacu no kugira ngo ngurwanire nanjye nirwanirire kuguca inyuma ngusabye imbabazi kukubabaza ndetse n'ubusinzi mbabarira kuko mukunda niteguye kuba umugore wawe w'iteka ryose kandi kutazongera kukubabaza ni ukuri be umanitse ikiganza ni ukuri kw'Imana sherido ntuzongera nanjye bitewe n'ukuntu nsabye imbabazi yanangirije n'intangarugero urakoze cyane ntabwo nzongera kugusuzugura ndagushimye ndakubabariye by'intangarugero urakoze manitse n'ikiganza ndagushimye ni ukuri ndakubabariye akomara ni ukuri kw'Imana ndagukunda sheri okay ndagukunda alright tubashimire turi kuri Glass Pub uzamuka ugana mu gashyangiraho hasange abakobwa beza abamama beza ababosi beza ugure byeri imwe barakongeza ya kabiri ugure inkoko barakongeza ya kabiri ugure brushette barakongeza ya kabiri ugure ifi bakongeza ya kabiri ugure indaya bakongeza ebyiri
niko biba bimeze no problem it's mine together nta ndaya zihaba icyo nzi cyo mu Rwanda nta ndaya ziri mu Rwanda twaraziciye kandi ntago zisora twagiye nyogoye murayizi ni shumi nyogoye shumi